kubahereza umunyenga mubahereza umunyenga karwa k'abakobwa ku giti cy'umugisha ego ni kimwe kecapu yahobeye akabyara impanga nabishatse ariko mfite n'akantu kajyanye n'uducere wa muhungu we buriya turafasha utuntu tw'akagofi buriya aba ari wo neza wa neza umaze kuryamana n'abakobwa bangahe kotsi yari mvuye kwahira ye ni kateresa ntabwo nta nubwo mbibuka kuba pati ya kubashoreranya tuteri kateresa karani come on wabye wa mukobwa we ariko ubundi wari umeze neza umeze neza nubwa mbere ngo ubonye ariko mbemwa ndikumva nakwikundiye ni ukuri kw'imana ntabwo umpaye amahirwe nazatuma utarira mu buzima bwawe bwose experience yanjye z'ubundi narishimishije warishimishije narishimishije umubiri wanjye y'amoko yose icumi bajya bavuga warayahetuye ariya se ariya subwo ni ngombwa ko mbivugira imbere ya kamera Ladies and gentlemen, maha ikaze kuri Sana TV show auri hose urakoze subscribe mu mpande z'isi ndavuga iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo ndetse n'amajyaruguru we back again hamwe n'umusore wanyu Mr. Love cyangwa se tumukunda w'abanyarwanda secret de buffet bombo chocolat kikotore we back again imbere yanjye muri kubabona umusore rero reka mwakire turakwakire kuri Sana TV show nanyemerera ngo mbwire ngo ndahageze uhageze uvuye Yendo umunyaruva muhungu we. Yendo umunyaruva. Uri umunyaruva? Burasiri. Burasiri. Nitwa Tsiyeri. Mu rugo ni ukabuye gatukura nako kera. Akabuye kera. Akabuye kera. Merisi murakoze. Burasiri. Bakwita? Iradukunda Tsiyerine. Nako Tsiyeri. Tsiyeri. Oui. Yetsiri. Ukora iki? Hagataho ndi umusare. Uri umusare. Ndagize. Umusare nembereza abantu mu kiyaga cya Kivu kubahereza umunyenga mubahereza umunyenga karwa k'abakobwa ku giti cy'umugisha ego ni kimwe kecapu yahobeye akabyara impanga murakoze kecapu niyo bamutereye inda bwite muriya kiriya giti amabibi yacyo afite utuntu yikorera akora uduki buriya nicyo kintu giti cya mbere cyo bitwa muri rubavu kigira ibintu by'amahirwe muri igihobe gifite ibintu by'imyaka tutere byacomotse warabuze ibintu by'ibyaro doja kubyara utabyara yewe data uze ngutembereze gitera inda oya ibyifuzo byawe urabikibyira urabikibyira nuko ni igiti cy'amahirwe ni igiti cy'amahirwe yego bise binera kwibaza umaze imyaka ingahe uri umusare imyaka kateresa nako maze imyaka ibiri imyaka ibiri ni umusare ahubwo ushobora kuba utebya cyane ni ibintu bindimo ntabwo ari ibintu nshakisha dutere sitori duseke rero yewe ga yewe ndamuhera yewe ukabyara ariko ubundi wari umeze neza wowe ndakomeye urabona ngewe kankubwire njye nikundira gusetsa abantu iyo twahuje ikiganiro yego tuwutere urakoze cyane urankunda no gupatiya nako ibintu bijyanye no gutereta yego gupatiya nyine gupatiya gupatiya ni iki hari ukuntu nyine yo ndi kugutereta uri umukobwa yego ni sitori gutya turi kuganira yego ntabwo ujya upfa kunshika bitewe n'amagambo ngira aryoshe merisi muzanira umukobwa umuterete nyemerera umunzanira ngwereke utuntu nikorera ugira vuba vuba ok banza umere unera imitoma numve ko umukobwa ndi bukuzanire ubu mushobora wowe nyemerera yewe mbemwa oya njyewe nera imitoma uburyo hari umuntu udukurikiye w'umukobwa avuga ati aratubwira muri comment ati uyu muhungu kabisa imitoma neye irimfasheho ubungubu ufate ko ari umukobwa twagiye ni ukuvuga ngo rero wa mukobwa we ariko ubundi wari umeze neza umeze neza nubwa mbere ngo ubonye ariko mbemwa ndikumva nakwikundiye ni ukuri kw'imana ntabwo umpaye amahirwe nazatuma utarira mu buzima bwawe bwose murakoze mwadusubiza reka nkubwire rero abakobwa baraza kutubwira niba izo njuga zabafata nyemerera nkubwire ngo buriya apfa kuba yaje gusa nta mukobwa ujya ugucika
nabishatse ariko mfite nakantu kajyanye n'uducere wa muhungu we buriya turafasha utuntu twakagofi buraba ariwo neza waneze umaze kuryamana n'abakobwa bangahe kotsi yari mvuye kwahira ye ni ka Teresa nago nanubwo mbibuka umaze kuryamana n'abakobwa 400 ku myaka yanjye 26 ku myaka 25 umaze kuryamana n'abakobwa ka Teresa wowe Ndinararigize nararigize nyine ariko ntaribe uko biri nabihuje no kubera tubwire experience wabikuyemo wa mugabo ufite experience iki experience yanjye zubwo narishimishije warishimishije narishimishije umugabo yamoko yose 10 bajya bavuga warayahetuye ari yose ari ya subwo ni ngomba ko bivugira imbere ya kamera oya twebwe nyine ni kuduha experience akobwa 400 mwa ariko wambwiye yuko gera buranishiriramo nakantu ko gusetsa ubwo se urabona mfite aka bakobwa ka Teresa nabashoreranyije msasa yego bangahe rero uko biri ngavere abakobwa nka 20 warabatikuye pe nyiga yego ndangiza yego tutere ubwo umva uzagira umugore umwe bikashoboka bizashoboka kandi waramenyereye oya bro birashira birashira yesu umuntu akikubona uri umusore mwiza kabisa umusare rwose ufite imbaraga ugifite n'ingufu ndashaka tuganire ku buzima bwawe bwite Thierry ni muntu ki afite ababyeyi ese Thierry abaye hate urugendo rwawe kuva mu buto kugera aha ngaho ugeze ku busare ruhagaze gute byiza mfite ababyeyi yego mfite papa ufite na mama ondera yego uze kubyumva nyine ufite logique ufite mama ukurera ubwo mama wawe nagakiri yo I'm sorry bro yaribi bibaho ubuzima burakomeza sibyo ye inshuti kubera umubyeyi sibyo kandi ufite amahirwe ko ufite papa sibyo nucika intege nugire n'ikibazo twagiye urabibona come on so narize yego wize mechanique yego aha nyine na Level 5 na isoje tu. Nize muri TVET. Wize muri TVET. Yeah. Wize mécanique. Yego. Ufite AD. Muri mécanique? Yes. Yego. Yeah. So sometime ngora kazi kubu waiter. Yego, kubu waiter. Ubuseriveri. Ubuseriveri. And then iyo byanze nyine nibwo niyizira mu mazi kugira ndebe ibyari byo ibyo nibyo nangiye gukubaza urumva wizubukanishe sibyo kubera icyo utafashe inzira ngo ukomeze ushaka akazi kubukanisha ugahitamo gushaka ubu waiter ndetse no kuba umusare ni ukubera iki bro nyine umuntu areba ahantu hari profit nyinshi yego narabyize bigira amafaranga ariko nabuze uburyo nyine na nabikora nyine kandi n'uko hari bw'imirimo cyangwa se bwo guhanga imirimo muri mechanic yego wabuze akazi wasoje kwiga uburakazi yes uhitamo kwimanukira mu mazi bitewe n'ubwo umuntu aba yarahavukiye ku mazi urumva ibicwa bari danje yego kandi binaza deje atutaragera kure watubwiye uti mfite data n'umuntu ndera mama yitabye imana ungana gute bro mfite imyaka 12 12 niba ngo wareranywe na mama wawe ku myaka 12 uburamubuze ariko viye ndamwemera hagata aha tubwira urugendo rero rwa ukuntu papa wawe yaharwanya ha mama akarwana nahe ndetse akagukuza ukagera aha ngaha bro urabyumva nyine ahata nyine byose yarabikurikiranye nk'umubyeyi nyine tu ntago biba 100% nyine kuntu babishaka umuntu ababishaka yego ariko nyine bro yaragerageje kabisa kandi bise ndamukunda cyane ubwo bivuze ngo papa yaje gushaka undi mugore rero ari we wakureze yakureze neza cyangwa yakubereye ka mukase kamwe tujye kumva oya yandeze neza cyane nta kintu namushinja pe muvuka muri abana bangahe turi batatu aya mu festival kuri mama kuri mama wundi wagiye yego hanyuma ukaburi n'uwa mbere uri imfura imfura ishinjagira ishira rero sibyo ugomba guhama hamwe ugahangana cyane ngaho tubwire rero mama yitabye imana banye na papa arahatanye arabareze yabasize muri batatu urumva ageze aha azanye undi mugore mwabyakiriye mute fresh tu naribi of course nyine umwe mfi famiye nyine twa nigiye wabashije nyine kugumana na papa wanjye yego abandi bagiye muri famiye tu
Eh abandi bana bagiye muri family yeah. Uwo mugore na abandi bana arabyara. Two boys. Na afite abana babiri. Eh abahungu babiri. Ubwo muri batanu rero nubwo bavugaga batatu. Eh nabo mu amuvukana buri cyane bro yego yego. Mhm. Mu busaru baye hute ubikora ute ukuramo amafaranga angahe? Ese bikugejeje kuki urabona hazaza hameze gute? Muri rusange chap chap. Bro reka kugubwire. Ize mekanike ariko nahantu haba amafaranga ngo mu mazi. Aha. Tubwire. Good. Eh hado abora haba amafaranga ariko atari everyday. Yego. Tomorrow urayabura. Mhm. Ariko nyine next day ukayabona tu. Nibyo dushaka kutubwira ahantu wakora amafaranga gute wakora amafaranga ngane iki ku munsi wakora amafaranga ngane iki ku kwezi. Bisaba experience nyine mu ushanzwe unashabutse. Yego. Kuba wagenda ku muhanda. Yego. Ukaba wabaza umuntu ukamukomvye kuko unagomba kujya mu bwato kandi atarafite gahunda yo kujya mu bwato. Aha amadiyeri ukoresha rero. Systeme n'amahera ukoresha ni inyogo yawe kugira ngo abantu batracting kandi badafite gahunda. Twagiye. Uburyo nyine hari slangs ditugora twe dukoresha hano mu mazi yo kuba nyine tugomba kuguheza promotion y'ahantu nyine twakumvisha ikintu nyine tujye kugutwarira amafaranga make ariko ni na make ya deja nago tubahenda mu rugendo runini tukabasha nyine izo slenge ni nk'izihe rero dutemiza slenge nazanga kuyatse patron nyine na respect nyine ura respecting umuntu twaba tembereza mu bwato yego karwa kamahoro mashuza dore nyine turanayafite nyine nacyo kintu nyine abakera rugendo bajya baza nyine kureba cyane yego karwa kabakobwa tukakubwira ukuntu nyine karwa kabakobwa nkagusobanurira ukuntu kera mu myaka ya kera cyane nyine wanyu mukobwa nka sister bakamutera ndakiri home yego then kugira bamufashe gusubira kumuhana yego bakamujyana kuri abo karwa kabakobwa nyine nkabivuga nyine nshaka kugira ndi kukuzana nyine no kubwato bwanyu nyine kugira urebe ukuntu nyine ubuza ubivuga uri kumukurura urabona nagenda gusobanurira nyine tu kuko nakugeza nkakumvisha nyine n'ukuntu karakarwa kamahoro ari keza cyane nako wongeye ku mafaranga nakugeza murakoze nuko ubiba ni gutyo mbiba ariko nkoresheje aha reka tugaruke ku kintu rero cy'akarwa kabakobwa uvuzeho yego urumva uri kavukire hano uzi byinshi no kumateka kundusha yego ako karwa kabakobwa hakorerwa iki karwa kabakobwa rero imyaka nyinshi yashize nyine ntago ndi mukuru cyane ku buryo wenda ndi buze kubisesengura ariko ukuntu mbizi nyine nka kavukire kera umukobwa iyo basamiraga iwabo deja bamuteye inda bamuteraga inda kiri iwabo kamivuga ngo yikinyendara ariko naga ariko bimvuze ubwo nindi itateganyije kera babitaga inda wabaga uteye nk'icyasha family yego then bakagufata mu buryo bwo kuguhana kugira nyine udakomeza kwanduza umuryango niko mbise for me yego nyine bakakujyana yo hari abakongomani babaga barekereje bazi ko dufite abakobwa b'abanyarwanda bameze fresh beza ariko nawe urabizi ko dufite abanyarwanda ubwo ndabimenye urabimenye ngo rero babaga bari hafi bagahita bamusarura bakigendera iwabo muri Congo nabo bahise nyine haje iryo zina bakita karwa kabakobwa kukabwirwa kabakobwa bajyanaga umukobwa atwite nagaruke yego nyine abakongomani ni nk'uko nyine kumuca mu muryango bahitaga bamwandurura yego kamujyanayo kuri aho karwa ibyo bintu kuri wowe ubona byari bikwiriye ko umukobwa abyara muri ubwo buryo bakamukore sihohotera ya nyine niyo generation yawe ngiye muri generation y'iki gihe ntago byanahita mbyita ihohoterwa yego ariko icyo gihe wari umuco wari umuco nyarwanda nyine iyo watwaraga inda y'indaro tayari kukarwa kabakobwa ndiyo kandi ni wagarukaga ntago wagarukaga kandi habaga ari abantu bagutegereje ari nga kates ase tuvugisha ukuri babakongore deja nka papa wawe na mama wawe bakujyanaga bumva bameze gute kandi nyine babaga bumva nyine aricyo kintu kibahaye amahoro muri bo bumvaga kukujugunyiye rwose aribyo bibahaye amahoro n'umutuzo yari umuco nyine wabo ibyo bintu dushimira Imana ko byacitse ewa na kabisa sibyo cyane kweri uti rero tindakubeshya beshya mpaka nkagushyira mu bwato bwanjye cyane kweri hanyuma se ibi bintu washishikariza abantu kubizamo bakareka imyuga oya ntago nababwira ngo bave mu myuga barimo of course umuntu udafite umwuga kwe wawuvuyemo kandi ufite umwuga bro come on
uvuyemo bitewe nyine nago wumvise ikintu nashatse kuvuga ubushobozi deja nyine abantu bose bize mekanike yego tubagira inama baze mu buryo oya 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 nyine wabuza amahitamo nyine bari aze tukore tukorera amafaranga ku mazi yego gukora amafaranga niki ku munsi yabonetse bro ni ijana urarikorera tu ijana ku munsi urumva ko ari amafaranga menshi akanarenga musaza bitewe n'ukuntu umunsi wabaye fresh Gateresa wowe aha ukunda gutebya cyane sibyo ukunda gutebya cyane uti ngiye rwose maze kuryamana n'abakobwa 400 ariko bro nawe rero 400 aho bagomba gushoreranya musaza buriya sino niyo babonye amahirwe kubugomba kuyabyaza umusaruro nonse ubwo ufite mushiki wawe wiki ahubwo musaza mwiza uramutse umenye ko umuhungu yamusambanyije wabifata ute wakora iki atamufashe nago nago nabikomplaininga nago namubraminga nyine ngo iki niki kubera ko nzi nange ko of course nyine afite imyaka mikeya yego na urumva ni ikibazo ariko bakoze ko nawe ubikorera abandi nuwa babikorera abandi nange sister wanje rwose bamuteresa akabemerera tunu waboze umuntu wana courage kabisa no mwati shoreranya uburere ko numva igihugu kiri mu kangaratete niba ari ukuzarira abana bawe ya nyine none se reka nkubwire msaza abari generation y'umuntu arimo ariko birashyira ibyo bigata bingara kuri iki kintu rero ahantu mufite ikibazo cy'ubusambanyi murasambanaga cyane gusambana cyane ntarimo ariko njye mbikora ku giti cyanjye ariko nyine barasambanaga barasambana ubusambanyi buri hejuru cyane kabisa mu karere ka Rubavu cyangwa muri Buraseri muri Buraseri ubwo no mu karere ka Rubavu muri rusange hagati aho muratubesheye kandi niko niko ndetse kuri aho turakubeshye ihereho maze kuryamana n'abakobwa 400 bro nakubwiye yuko ngiye niba ari undi umeze nkawe ni 800 fata abahungu ijana ukube n'abakobwa urasanga abakobwa mwarabamaze nakuvuga ngo njyewe buriya ndi umuntu ukunda nyine gutebya cyane ubwo se ubwo naba mfite umugongo umeze ute musaza ku bakobwa kateresa musaza reka ntabwo naba narabapati cyangwa nka kaveni bo nubona narabashoreranyije akaveni bwite akaveni kura kemeje tuteri akaveni ko nakari kenshi mwana uyu musore uhagaze imbere yanjye abakobwa veni yamaze kubatereka muta yacu wifuza umugore umeze ute musaza nifuje umugore mwiza nyine ufite uberanye nyine n'imico yo cyaka wasambanye yo umugore wasambanye nawe wahuye n'abahungu 20 abahungu 20 adafite ikibazo nyine kijyanye n'ibintu by'ibirwara n'ibintu bya nyine by'imico itari myiza ku buryo yahindura karakita ziwe njye namugira umugore bro ikintu cy'umugore wese ujye ugitekereza hiki buriya mu rwanda barahari ndi kukubaza ko waba amaze se bose hasigaye embargo aya cyangwa se ujye icyo rwose katube tube kiretse umugore wese ujye wamwemera umugore wese ujye wamwemera wapi njye ntabwo namwemera ku giti cyanjye ku giti cyawe umukobwa wese ujye ntiwamwemera kwa kona abakobwa bose mwahuye ikibazo cy'amatsiko wigeze usangamo amasugi cyangwa bose wasangaga impamvu mbivuze nyine urumva nabasanzemo wasanzemo amasugi niki cyakuzinuye ukavuga ati amasugi wapi wapi baragorana baragorana musaza byagorana biragorana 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 ibiki nyine biragorana nyine biragorana yego tugaruka mu buzima busanzwe uri umusare bivuze ngo uzi koga of course woga kilometero zingahe bro biterwa n'abantu turi kumwe kandi ndi njyenyine nanjye nzi bizi ko nzi koga tunakoga ahantu harehare cyane ugeranyije nko kwambuka iki kivuka va hano ukagera hakurya nava hano ubona nkava hano nkagera ku mashyuza nkagaruka bro I'm telling you truth bro urabeshye come on nago tukaba tubura umuntu userukira muri swimming ugenda agatwara ibi wava hano ndi kureba yego ukagera hakurya iriya ku mashyuza yego wamenye ko gufite imyaka ingana gute ingahe itanu ku myaka itanu wari uzi koga kuko narahamyeho narayanyweye bwe wararuhamye cyane bitewe no gukurira ku kivu nyine ni uwuhe mwihariko abantu bakuziho hano
uvuga ati Thierry uyu niyo mwihariko we kuburyo n'umuntu uri gukureba naza hano agiye kumashyuza azavuga ati ndashaka umuntu bita Thierry ngiye ukiri ubanziho nizi nk'umuntu ushobora guhimba ikintu abantu bose bakakigenderaho uzana ibihuha of course nka marsling zidukoresha bahari abantu banyita shoreranya shoreranya bisobanuye iki rero gushoreranya ubundi twari dufite umwarimu watubwira gushoreranya nyine bavuga kuti ni vuba vuba ni vuba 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 hari akantu uvije avuga ngo witwa wabye wabye n'ibyavuye n'ibiki rero nyine wabye n'ukuntu nyine mbye nizanira akantu nyine bati cyazi uno mukobwa ni wabye kabisa ubuje yena nakwikunde mukobwa sha uri wabye kwese tari ku bundi wari umeze neza uri wabye wabye ubutaka kugaragaza iki nyine ngiye mfite umwihariko wanjye nyine yuko ari ibintu ntahuriyeho nabandi mvuga kandi bikamamara abandi bakabikurikiza uri wabye nduwa wabye ndabishatse gusobanura iki kuri ndu muhungu nyine umeze wa neza ubwo ubikora nyine neza ibica akora ibyo ngibyo bya bintu byo thinking bya wabye bya wabye kawa iyo niyo silenge bakuze uko numisha baguhamagara ngo wabye dukomeze indi wazanye tuteri tuteri ibyo ni ibiki amaye gupatia gushoreranya gushoreranya rarirari just nyine n'utuntu tunzamo nka tuvuga kandi nyine nkumva nabantu nyine baradukunze baradukunze gupatia ni akenshi nta nubwo ushobora no kuvuga ati Thierry ngo ba nyine bakubereke nari yo ba Thierry beshi nibabimenye ariko waza ati shoreranya Thierry ari he yego tishoreranya gusa shoreranya bahita bakumenya ati umuhungu wa wabye ari he umuhungu wa wabye ari he aho yabo wabye apana wa wabye umuhungu wa wabye wa wabye wa wabye okay aba nawe rero uri kuvugisha ibishego wa wabye ni gutyo tu hanyuma rero mbwira gupatia ni ibiki mwana wanje biterwa ne na n'ikiru turi gukora tu ngaho dusobanurira umuntu amenye ngo gupatia ni ibi ngibi mu bivuga ryari mu muri gukora ibiki gupatia upatia ubundi ni nka slang iyo nazanye nyine ku buryo ntavuga ngo nshaka gukora sex n'umubebe yego ntavuga ati ngiye nshaka gupatia nshaka gupatia bavuze ngo nashaka kuryamana nawe burakoze burakoze amahe nka data gutoroshye Wanga babebi bose bajanura bapati. Oya nako bapati ya tu. No kubashoreranya msasa. Niba wabye? Naba woneza kabisa. Ah nyuma Thierry tugaruke. Bamwita Thierry cyangwa se mwita wabye? Cyara babyitiranye bakakwita wanuza. Come on nyine biterwa n'uburyo nyine uho usanzwe uzikinyarwanda. Okay twagiye rero tugaruke hano ku Kivu. Ubona ikivu kibamariye iki muri rusange? Pro njewe ndakeka yuko ewana kifitiye kamaro kesi kuko ikintu cya mbere cya danje ngura nyigura ngikuye muri iki kivu yego bitewe n'akazi nkora telefone imyambaro kechi yego just ubuzima bwanje bwa buri munsi tu ubuzima bwanje kumazi tu umaze kugera kuri etera mbere eh umaze kugera kuri etera mbere kubera nyine ntahamaze igihe kinini cyane hari ukuntu nyine maze kwiteza imbere ngiye ku giti cyanjye ntago nakubwira ngo naguze ibintu byawe bya ariko nditunze uritunze ubasha kurya gatatu ku munsi kabisa nk'abakire ewa hanyuma urabona niye ufite numero ki ufite numero cyazaza ukora bino bintu ufite gahunda ki ejo hazaza ya jewe numero mfite nyine nuko mfite gahunda nyine yuko hari amafaranga nyine ngiye nkeneye kipinga yo kuzagira nyine ngiye nago cyakuzakomeza nyine umwuga wanje nize tu mekanike ushaka kuzisubirira muri mekanike ese ubona impamvu wabuze akazi muri mekanike ari iyi suko ntabizi koko karabuze cyangwa nago uzi gukanika uri kutubesha wabye wabye ushaka kuri kutubesha nago ndi kubesha bro nago ndi kubesha kabisa ufite experience ihagije wabuze akazi cyane tu wabuze ni garage byibura wajya gufatayo ikiyedu ugakora bataguhemba ugafatiramo experience now ibyo rero ni menshi ayo magarage ni menshi ya neyo nakoreye mu stage yego ntago nyine nari nagagombye no kugumamo cyane kuko nari nyine nari ndi hejuru ku bintu nkora yego ariko nyine bitewe rero wabye byagenze bite mwana wawe bro nyine ubushobozi bro ubushobozi home tu nago byari bihagaze fresh ntago mbaze igihe kinini hanze nyine kuba wenda ngize tu
ukuntu niteje imbere kugira ngo ngiye mbyikorere ariko I have nyine mfite inshingano zo kuzabyikorera tu ikintu gize kinera amatsiko ku myaka yawe 25 ageze watubwiye umaze kuryama n'abakobwa 20 ubugira shere tumukobwa mukunda nge ndabufite kandi ndamukunda byadanje ibyo nakora byose ariko ndamwemera wa mucinyuma wagira icyo ari kura mwemera nago mucinyuma wo kabyara butaza kuneranya nago mucinyuma umukobwa mwiza abo 20 abo mucishije imbere babaye kwishura umusaza mu myaka ya bakande abo bantu birirwa upati upati ya abo pati ya se nawe nago nza habari nyumbo nabyumva nyine abyumva nyine ko byabaye nawe agende ba mupati reka reka nunci ni nzabimenye ariko ndamwemera tu none kagiye kubimenya ko apati yabakobwa 20 nari bitu nta kibazo bineye niba nkunda nyine azakomeza nkundira uko ndi ngetsi yere we uramutsumenye ko sheri wawe apati yana nabahungu 20 yowe mana yanje aho nabyihanganira kabisa reka ndeka kukubesha wamukorera iki sibye kuba wenda namubwira ati bebe wanjye rwose reka nkubwire sha rwose ubu wigendere rwose nawe nkomeza kwanjye kabisa nabimenye ikigaragara cyo umuntu turikunda abagabo reka urabikunda urikunda nago nikunda njyenyine abagabo turikunda bitumye ngaruka ku buzima bwawe bwite wambwira ati mfite barumuna banjye 5 barumuna bawe 5 nizemanura ubaha ese ubaha burereke cya nago nyine mba ngine ibyo ngibyo biba out of family umuryango barumuna bawe ute ubafasha iki yego ubushobozi bwanjye na murumuna wanjye na namukuru wanjye utiga tu niho bishyurira ya ndakugerageza tu nk'umuhungu nyine ubushobozi nabonye tu nago natuma bro yicara tu na sister urango niwe wita kuri bashiki bawe we na papa wawe ufasha papa wawe kurera barumuna bawe yego amafaranga yose yakura hano ya nyakura hano kabisa kuko nyine niyo ntari hano mba ndi muri service tu okay ngaho dushishikariza abantu bari kudukurikira bashishikarize gusura aha hantu fata umwanya ukora itangazo witakume urumva utumira abantu ku buryo byibura abantu bazareba iki kiganiro hazavamo nk'icumi bakaza hano twagiye banyarwanda kazi mundebe hano tsiyere ndagira ngo mbabwire yuko nta karere kabereye kurebeshwa n'amaso nka Rubavu first kiyaga cya Rubavu dufite amashyuza dufite ibirwa aho bita ku karwa k'abakobwa kandi ni ahantu heza muzahishimira murakoze umwe ngo wakoze kutuganiriza kandi kuraje mu byo ukora byose imana iguhe umugisha ukomeze ubapatiye ukomeze bashoreranye baheza sirenge twumve kuba pati ya kubashoreranya tuteri ka Teresa Karani come on wabye asa wakoze kutuganiriza imana iguhe umugisha thank you bro